Bamwe baragira bati imbwa ikundana kurusha abantu. Ngo iyo umuntu akundanye n'umuntu ubukene bukaza umuntu aragenda. Abandi bakongera bakagira ati iyo umuntu iyo umuntu yoroye imbwa akagera mu bukene imbwa iranga ikamugumaho. Ese mwebwe murabyumva muti? Icyo kibazo, imbwa nyine ni imbwa, kuba itata ahantu yakuriye cyangwa se ibona ubukene buteye yifata igende, ni uko nta handi iba izi, niho iba yaramenyereye, nta handi yajya ngo ipfe kwakirwa. Naho umuntu, abantu bo birasanzwe, ni ibintu bisanzwe, ni ibintu byoroshye. Umuntu nyine, ubundi umuntu ni mugari so rero ndumva ikibazo cyo ngacyo cyumvikana, ariko wenda umuntu we ni mugari.